Mwiriwe bwana Shukurani. Mwiriwe. Turi ku gicamunsi cyo kuri iki cyumweru ni ku itariki ya gatatu Ukuboza 2023 i Kigali mu Rwanda tuje ku isaha saa 9 z'igicamunsi. Nkaba nifuza kukubaza amakuru agezweho by'umwihariko ajyanye n'imirwano wambwiye ko ikomeye iri kubera mu bice bitandukanye bigize intara ya Kivu y'Amajyaruguru kugeza kuri isaha saa 9 byifashe bite ku mirongo y'imbere y'urugamba. Kugeza kuri isa ya saa 9 nuko ibintu bikimeze nabi cyane FARDC rimwe yagabye ibitero mu bice hafi ya byose muri teritwari ya Masisi, teritwari ya Nyiragongo ndetse na teritwari ya Rutshuru. Ntabwo ibintu byoroshye. Yego, ibyo bitero byagabwe kuri iki cyumweru byakozwe gute? Ni bande babigabye kuri M23? Urumva n'ubundi nk'ibisanzwe ibitero byagabwe n'ihuriro rya FARDC, FDLR, abamercenaires b'abazungu ndetse n'abarundi kandi utibagiwe n'abazarenzo. Nibo bagabye ibitero ku mutwe wa M23 mu bice byose hafi ya byose igenzura. Urumva ntabwo byoroshye. Yego, hashobora kuba hari umuntu dukurikiye bwa mbere ibyo bice, ndumva wabitubwira ukatubwira naho biherereye. Urumva ibi ni ibice byose bisa nkaho bikikiye umujyi wa Goma. Mu mujyi wa Goma yaba mu gasirasi no mu majyaruguru yawo urebye no mu burengerazuba bwayo niho biherereye, kubera yuko mu majyepfo wenda ho nta bitero byari kukugwa mu majyepfo, ni muri Kivu y'Amajyepfo. Noneho rero ubwo ngubwo ni ukuvuga ngo ni nk'ibice bya teritwari ya Nyiragongo, byo ni hafi cyane, n'ubundi n'umujyi wa Goma uri muri teritwari ya Nyiragongo, ni hafi cyane. Niyo za Kibumba, niyo ku misozi ya za Mabere y'Inkumi, iyo ngiyo hejuru ukuri tuwazantene n'ahandi, niho M23 igiye ifite ibirindiro bitandukanye ndetse no mu kibaya gifite ndetse naho gihuriye kigabanira n'igihugu cy'u Rwanda. Noneho muri teritwari ya Masisi naho ni handi tumaze iminsi tubabwira, harimo za Kirorirwe, harimo imisozi ya za Kicwa, harimo kandi n'ubundi baturanye n'umujyi wa Sake ndetse na teritwari ya Rutshuru rero nayo irimo ibice bitandukanye byinshi cyane rwose, nka za Kishishe n'ahandi henshi muri teritwari nyine ya Rutshuru. Ni henshi M23 ifite ibirindiro. None FARDC irimo iragaba ibitero simushiga, ni mu gihe ubwo ngubwo harimo ibice bimwe na bimwe byari birimo bimaze kuvamo ingabo z'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba ya Togafite, cyane cyane ingabo z'umuryango z'igihugu cya Yaseru. Z'igihugu cya Kenya. Za Kenya, yego. None ndibaza ibi bitero bizabaye kuri iki cyumweru ko mbona bibaye mu buryo budasanzwe, yaba ari iki kibyishe inyuma? Ikiriho urumva nyine ni nkaho twavuga yuko M23 ikagaba iki gitero kugira ngo icike intege. Ikindi kandi ni bigaragara yuko ari umugambi umeze nkaho FARDC yari yawuteguye ndetse na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo muri rusange, kubera yuko urebye uburyo bikozwe bigakorwa nyuma yuko bano basirikare batangiye kuzinga ibyabo bava mu bice bitandukanye, kandi babizi n'ingabo za Kenya mu bice bitandukanye bari baherereyemo ntabwo bari barabitanze. Ntabwo bari barabitanze, bari barabigumyemo batarabihaye M23 cyangwa batarabihaye FARDC. Urumva rero uru rugamba ni urwo kugira ngo barebe abaza gukontorora ibyo bice byose birimo biravamo ingabo z'umuryango wa EAC, mu gihe ingabo za FARDC zitari zanasi. Urumva nyine ni urugamba rukomeye. Yego, ni urugamba rukomeye. Nkuko ndi kubireba hano kuri screen imbere yanjye, ndabona Bwana Lawrence Kanyuka, uyu ni umuvugizi wa M23 ku rwego rwa politiki, yagize ati amakuru mashya ku itariki ya gatatu Ukuboza 2023 M23 iramenyesha abaturage ibi bikurikira. Akaba yanditse ibintu bigera kuri bitatu. Ku mwanya wa mbere yagize ati ihuriro ry'ingabo za guverinoma ya Kinshasa, FARDC, FDLR, mercenaire na militaire hamwe n'ingabo z'igihugu cy'u Burundi zikomeje gutera ibisasu mu birindiro byacu byose kandi ahantu hatuwe cyane. Ku mwanya wa kabiri baragira bati turamenyesha umuryango w'ibihugu ndetse n'amahanga ku binyoma bya guverinoma ya Kinshasa byerekereye byo kuba bahishira FDLR, ibi ari ibyago bikomeye. Aho kuri ubu ngubu n'ubundi akigaragara ubufatanye hagati ya FDLR na FARDC, aho kuri ubu ngubu bari mu ngabo zikomeje kuba zigaragara mu cyo bise wazarendo, kandi dufite ibimenyetso bifatika. Ku mwanya wa gatatu M23 yagize iti
muje East African Community yavaga muri Republika ya Demokrasi, muje ingabo za East African Community zavaga muri Republika ya Demokrasi ya Kongo bari batanze zone ya aircraft izakira, bikaba bigaragara ko ari agace kagiye kuba isibaniro ry'urugamba. Bagana Shukurani, ndakumva aha yavuze ko bari kurasa mu bice bituwemo n'abaturage, umuturage kwisonga reka bari duheraho kugeza ubu ngo abaturage biri kubagendekera gute nyuma yuko M23 ikomeje kubatabariza, haba hari abagize ibyago urumva ubwo barurimo gusoma iryo tangazo rya Laurent Kanyuka hano ku ruhande, nanjye nari mfunguye aka radio hari igitangazamakuru gice gitangira gusoma itangazo ry'uwitwa Bertrand Bisimwanone hanone hakakanye nawe avuze yuko abaturage bamerewe nabi, ariko reka tureke no kuvuga ibyo ngibyo byose. Njyewe mu kanya narimvuye gusenga noneho mura n'abaturage bacu bumva hano muri teritwari ya Nyiragongo abimwakuzi barangije kugera mu mujyi wa Goma, kubera yuko hano ni hafi cyane, aba muri teritwari ya Nyiragongo benshi barangije kugera mu mujyi wa Goma, cyane cyane abafite n'udufaranga bakaba batangiye guteka baza n'utumoto baza n'imodoka ntoya zikorera muri ibyo bice bitandukanye. Abaturage rero barimo barahunga ari benshi kandi noneho harimo n'abagiye bakomereka, urumva ni ibibazo bikomeye, ntabwo byoroshye rwose bari guhunga ari benshi. Ubwo wenda turagenda dukubita n'icyumvirizo muri teritwari ya Macizi, cyane cyane ko ariho kure ndetse na Rucuru, tubabwire uko byifashe ariko ikiriho ntabwo byoroshye, ntabwo byoroshye, barimo barahunga cyane kandi barimo barakomeretswa n'ibisasu, ndetse harimo ngo na hamwe batangiye gusenya amazu yabo, amatungo yabo bongeye kuyarasa mu bice bitandukanye cyane cyane muri Nyiragongo, kubera yuko hari amazi menshi wumva hari agahenge bari bameze nkaho basubiye mu buzima busanzwe, none rero byongeye urumva rero ni akaga gakomeye ku baturage bo rwose, bari kuyasenya bagendeye kuki cyangwa barayasenyesha ibisasu, nta kindi bagendeyeho ni ukugabana ni gutera ibisasu nyine. Bamwe ngo barimo baranavuga yuko ngo bari bacumbikiye aba M23 cyane cyane muri teritwari ya Nyiragongo na Rucuru, dore ko bari bamaze igihe batatera ibisasu, ubwo rero hose barakubita nta gutangira, urumva ni urugamba rukomeye cyane. Yego, reka tunyarukire nabwo ku butumwa bwanditswe na Wiringoma. Aho nawe yasanye ibindi birego bishya kuri leta ya Kinshasa, yagize ati ihuriro rya guverinoma intandaro y'ikibi rikomeje gusahura ibirindiro byacu byose no gusenya imidugudu yose. Kugeza ubu ngubu ibishyanye n'ubusabusi buri gukorwa na FRDC buri kwibasira ibihe bice, ibijyanye n'umusabuzi biri kwibasirwa ngo cyane cyane muri teritwari ya Rucuru, niyo numvishije ngo bitoroshye kubera yuko abazarendo urebye FRDC irakubita ibibombe noneho ngo abaye muventi w'abagahunga aho bahunze, noneho rero abazarendo akaba aribo bahita bataka bajya mu ngo z'abaturage no mu birindiro bya muventi wa noneho bagasaka rero batwara ibikoresho byose, urumva uyu munsi muventi wa nayo ishobora kuza guhomba, urumva nabo barabyemerera ntabwo byoroshye. Ntabwo byoroshye, bikomeje kugenda bigaragara ko umunsi ku munsi ikibazo kukemuka kirushaho kugenda kiyongera. Mu by'ukuri leta ya Kinshasa yagigaragaza ko M23 ariyo yanze kuba yakubahiriza ibyo yasabwe, ariko M23 yagitanga bihamya ndetse igenda igaragariza isi yose ibyabaye. Kuri ubu ngubu ubona leta ya Kinshasa iki gikomeje kuyitera gukora ibingibi kandi ziko biri kugira ingaruka ku benegihugu bayo. Ibingibi benshi batangiye gukeka ko FRDC cyangwa se guverinoma ya Kinshasa ishaka gushotora umutwe wa M23, urumva, noneho ngo kugira ngo ibe yakwataka yinjire no mu mujyi wa Goma kugira ngo barebe uburyo ki bahagarika amatora, ni ibintu byinshi urumva birimo biravugwa, ni na gahunda nyinshi ziri kuvugwa, wenda ziravugwa n'abagira kumenya amakuru cyane cyane ayo mu gisirikare bagenda bayamenya, ariko urumva bafite gahunda nyinshi cyane cyane, ariko ikibangayikishije magingo aya ngaya cyane cyane ubutegetsi buriho ni ibijyanye n'amatora, ni ibijyanye no gutsindwa amatora, bafite ubwoba n'impungenge zo gutsindwa amatora, bafite ubwoba. Ariko ndabizi mu nzego z'ubuyobozi harimo abakandida bashyigikiwe n'impande zitandukanye, abafite ubwoba ni bande?
abafite ubwoba na abasanzwe bari ku butegetsi babizi Perezida Félix Antoine Tshisekedi niwe ufite ubwoba kuko urabizi niwe washyizemo imbaraga kugira ngo izi ngabo za EAC zigende abikoze mu gihe nta ngabo zindi asigiye abaturage kandi arabizi yuko izi ngabo zari zifitiye akamaro abaturage mu bice bitandukanye bari baherereyemo bari bafite umutuzo none reba bagishingura ikirenge abandi nabo bahise bagaba ibitero urumva uwo muntu hari icyiza yifuriza abantu koko Yego ni ikibazo gikomeye kugeza ubu ngubu wazarenda yiri kwitwara gute kuri uru rugamba rwo kuri iki cyumweru kenshi yagiye ivugwa ibikorwa bitari byiza ndetse bibangamira uburenganzira bwa muntu urumva ntabwo turamenya nyirizina aho ibintu biri kwerekeza ariko wazarendo ibyo twamenye yakomeje kwijandika mu byo ngibyo by'ubusahuzi ndetse no guhohotera abaturage cyane cyane barimo bahunga abahunga nibo bari kugira ibyago bikomeye Yego imirwano yo kuri iki cyumweru bundi amakuru yuko yatangiye kumenyekana ryari ibyo wamenye kuri imirwano by'isaha ni ibihe Urumva twatangiye kumenya ku isaha ya saa sita nibwo twatangiye kumenya abitewe n'abaturage bamwe na bamwe bari batangiye kugera mu mujyi wa Goma natwe nibwo kandi bamwe twari tuvuye gusenga ngira ngo urabizi mu gitondo nakwandikiye message nkubwira yuko utari buze kumbona imbere yaho nibwo rero twabimenye tuvuye gusenga nuko niko byagiye bigenda Yego ibi ni ibibaye nyuma y'amasaha make ku kibuga mpuzamahanga cya Goma hagurutse indege itwaye abasirikare ba Kenya bari bari mu butumwa bwo kubungabunga amahoro muri teritwari ya Nyiragongo by'umwihariko muri Kibumba byaba bifite aho bihuriye n'irigenda ry'abasirikare imirwano yabaye cyane rwose byanga bikunda bifite aho bihuriye kubera yuko urumva bari bameze nk'abahagaze hagati b'abasirikare ba Kenya cyane bahagararaga hagati na mu barwanda bose nta watinyukaga kubagaba izitero birumvikana kuko bari bafite ubudahangarwa ndetse bakarinda abaturage ariko nyine uyu munsi mu bice byinshi bitandukanye ntago barimo babagiye uravuga indege imwe ariko hagiye n'indi ya kabiri mu masaha yakurikiyeho hagiye n'indi ndege ya kabiri nayo irimo abasirikare bagera ku ijana urumva rero ntago byoroshye shukurana ari ikintu nibaza urabona ibintu biri buze kugenda gute nyuma yo kwizi ingabo za EAC zigiye imirwano ikabisa noneho yamaze kuza mu indi sura kuko impamvu mvuga indi sura nuko urabona noneho biri kubera muri teritwari zose ikigiye kubaho nuko n'ubundi abantu barwanyi ba M23 bakomeje kubigaragaza ngira ngo niwe wari uri gusoma iyo nkuru ya iyo ngo Lawrence Kanyuka nabo bakomeje kuvuga yuko n'ubundi bagiye kwirwanaho bagiye kwihagararaho intambara ngo irakomeje niko usoje avuga urumva rero ikiriho ibo nabo ubwabo bagiye nabo kugaba ibitero bikomeye nabo bagiye kwinjira mu ntambara noneho bayirwane nta kintu na kimwe bitayeho ikigiye kubaho rero cyane cyane abaturage bagiye kubabarira muri iyi ntambara ku rwego rukomeye ibintu bitigeze bibaho muri aya mezi yose nibyo bigiye kubaho ntabwo turi buze gutungurwa tugiye kumva tukumva M23 yongeye gufata ibindi bice nta nubwo turi buze gutungurwa twumva ngo hari ibikorwa remezo bishenywe mu gihe hari ibindi n'ubundi byagiye bishenywa abaturage ubwo bagiye gupfa ni benshi urumva ntabwo byoroshye yego Bwana Shukurani ndakumva mu mujyi wa Goma hari ibikoresho wenda bidasanzwe ubona biri kuhavanwa bijyananwa mu bice biberamo imirwano byagiye mu gitondo ni muri siporo nibwo nabonaga bizamuka ariko muri aya masaha ahubwo hari muvuma n'ubundi by'imodoka za gisirikare ariko zitwikiriye utamenya ngo zirimo iki ntabwo wamenya ngo zirimo iki urebye gusa zirerekeza mu bice byose yaba ari kuzamuka muri Masisi yaba ari ukwerekeza iyo ngiyo za Kibumba urumva ni bose barimo baratambutsa ibikoresho ari bose bananyuranamo kandi mu gitondo ubwo bari bari kunyuranamo n'ayo makamyo azana abasirikare b'ingabo z'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba baje ku kibuga cy'indege i Goma urumva rero muvoma irahari bigaragara ko isaha n'isaha n'ubundi ibikoresho bikomeza kujyana Yego ni kenshi byagiye byumvikana ko FRDC irasa ku bice M23 igenzura bikagira ingaruka zikomeye ku baturage habanini na rimwe hagirira umuturage ugira ibyago mu bibazo maze leta ifata umwanya imwihanganisha
urumviro biba byarabaye tubatwara bibabwiye na kidasanzwe rwose leta ikora ngira ngo murabizi no mu minsi yashize haje n'ibibazo ubwo Moise Katumbi yajyaga gusa nk'utanga yatangaga imfashanyo bamwe bari bacatse kwanga ko bazitanga ariko urumva nyine nta kidasanzwe rwose kivugwa usibye bo muri bibiri kuza bavugwa cyane cyane mu bijyanye no kwiyamamaza mu matora nibwo barimo baravuga ngo barihanganisha abo mu baturage bo muri Kivu y'Amajyaruguru ariko ni ukuvuga gusa ikindi bagakomeza kugereka ibibazo ku bihugu by'ibituranyi u Rwanda ndetse na Uganda ni nk'ibyo ngibyo ubuyobozi ndanumva niyo magambo akwirakwira namwe nyekereza ko abageraho Diego kugeza ubu biragaragara ko leta ya Kinshasa yahisemo imirwano ari mu gihe kandi dufite amakuru yuko SADC igiye kuza gufasha FARDC nyuma yuko East African Community Regional Force iraba imaze kuba yakora withdraw kugeza ubwo hari abandi barwanyi bashya bari kuba bazanwa ku rugamba nabo bari batangira kuza baramutse baje twababwira gusikiriho n'undi byari biteganyijwe ko ari muri kino cy'umweru tugiye gutangira abari bazaza kuko mu cyumweru gishije twababwira ko ari igitaha nibyo byagiye bikunda kuvugwa murabizi kandi ko Perezida Tshisekedi aherutse kugaragaza yuko yashimye amasezerano yuko bazaza n'ubwo hari ibihugu bimwe na bimwe byatangiye kuvuga yuko bitazabazana nka Namibia urumva biracyari ndetse biracyari mu nyigo ntabwo turamenye ngo bimeze gutya urumva ibintu byahano bisigaye bidutungura cyane kuko nta matangazo yimbitse leta igishyira hanze yaba ari ku mbuga nkoranyambaga yaba ari ku bitangazamakuru cyane cyane kuri iyi ntambara rwose nta bijya bipfa kujya hanze byose biza bidutunguye biza bibatunguye kugeza amagingo ajya urushya n'uruza rwifashe gute mu mujyi wa Goma haba wenda hari andi mabwiriza yashyizweho yihariye muri ibihe bisa nawe intambara amaze gusatira ibice byose ikiriwa nuko umuvuma y'abaturage yo urabona irasa nk'ari nk'imvoma ifite ubwoba cyane abaturage bafite ubwoba ikindi kandi imvoma y'abasirikare urabona ko ari benshi barimo baragerageza nyine kujya muri patrouille nk'uko byari bisanzwe ariko urabona yuko basa naho babaye benshi ugereranyije n'abari basanzwe bakora patrouille urebye n'ibyo ngibyo nta yindi muvuma wo ndidasanzwe gusa abaturage bo kubera abari muri weekend baba batari bake cyane ari bake cyane nko mu mijyi sinatekereza ko wenda bagize ubwoba ariko kubera ari muri weekend wenda navuga ko ari weekend buriya tuzamenya neza uko abaturage bari kubyakira ku munsi w'ejo ariko ikiriho abari kubasha kugera mu mihanda urabona bafite ubwoba rwose kubera nyine amakuru akomeje gucicika Diego imirwano yazindutse ibayibera muri territoire zitandukanye kugeza ubu ngubu haba haraduce mu Ventura abashije kuba yakigarura cyangwa yaba yamaze kwirukanwamo na makuru y'uduce twaba twigaruriwe yaba ari ku ruhande rwa FARDC cyangwa se ku ruhande rwa M23 na turamenya imirwano ikomeje kuvuga ariko ndiyo ni amabombe menshi cyane arimo araturika cyane cyane rwose ayo muri teritwari ya Nyiragongo turimo turabya tubyumva bimwe na bimwe imbunda nini kandi zivugira ku mpande zombi yaba ari FARDC yaba ari ku ruhande rwaba M23 hose haravuga ibibombe ariko ntabwo turamenya nimba hari ibice byaba byigaruriwe Diego kugeza amagingo ya kuva mu bice M23 igenzura winjira mu mujyi wa Goma bisaba iki urumva amagingo aya ngaya na muvuma z'abaturage benshi zari zabaho ariko n'ubusanzwe ari hasanzwe aba amabariyeri aba hasanzwe aba amabariyeri ubwo rimwe ari gukoreshwa umuva muri ibyo bice arerekana karita identite n'ibindi byangombwa byose nyine ubwo ubibuze kandi nawe ni kuvuga ngo arahita agira ibyago byo guhita afungwa cyangwa se kwicazwa bakabanza gushaka amakuru ye neza izo bariyeri zikaba ziriho abasirikare ba FARDC ndetse n'abapolisi Yego kuba FARDC yatangiye gutatanya imbaraga n'imvuga gutatanya imbaraga ni ukugaba ibitero mu bice byose icyarimwe mu gihe n'ubundi bagiye bagaba ibitero mu gace kamwe urugamba rukabananira ubona ko gutatanya imbaraga FARDC itangiye gushobora kurangira gute urumva kubera yuko mu busanzwe bari basanzwe banatsindwa urugamba wenda bagabye ibitero mu bice bimwe biraterwa n'umubare nanone cyangwa se nk'uko M23 nayo ihagaze mu mirwanire yayo
iramutse ihagaze neza ku rwego rwo hejuru, ibi ngibi byaza gutera icyuma gikomeye muri FRDC, bakaba batsindwa cyangwa se bakaba bakurwamo abarwanyi benshi. Ariko urabizi ko aba ari abasirikare benshi, kuko ni benshi, aba ari FRDC ni benshi, abazalendo ni benshi, abarundi ni benshi, FDR wenda nibo bake, ariko nabo urebye nabo ntabwo baba ari bake. Ku rugamba urumva nyine kwigabagabanya ibyo bice, nibasanga M23 ifite imbaraga nyinshi birabira no gukomeza guhomba nyabari intwaro y'abasirikare, ariko nanone baramutse basanze wenda M23 itari yiteguye cyangwa se itatekerezaga yuko urugamba rukomeza, dore ko wenda bari baratangiye kuvuga yuko igihe cy'ibiganiro kigeze, baramutse barangaye urumva FARDC yabamishamo ibisasu ugasanga M23 nayo irahombye. Yego, shukurani, ndumva twasoreza nga nkagushimira cyane, ugukomeza dukusanyirize n'andi makuru ugenda tugezeho izindi update. Murakoze.